Eh, abantu rero rero babasha kujya ku mbuga nkoranyambaga barebe bashobora kugenda bakirebera uburyo ministri w'ubuzima yasuzanyije Dr. Gashumba Diane yasuzanyije n'ukuri ingabo mu ntara y'Uburengerazuba General Alexis Kagame ukuriye division ya gatatu y'ingabo z'u Rwanda ikorera mu Burengerazuba bakarero baragaragaje indamukanyoshya itangaje rero bakaba ari hari bari mu buryo bwo kugaragaza uburyo abantu bashobora guhangana na Ebola cyane cyane birinda gukora naho abantu rero birumvikana kumbuga nkoranyambaga ino ndamukanyo yasekeje abantu ndetse iranabatungura bivuze ngo n'ubu ngubu aka kanya uhura n'umuntu ndetse ukajya kubona ukabona nabo bakoranye nk'uko nguko rero birumvikana ni ibintu bya gisirimu cyane uyibonye iyo ndamukanyo sinzina n'uguhuza inkokora mu by'ukuri n'andi magambo ku buryo ugenda gutya ugahura n'umuntu uheta udomaho abantu rero basa kujya ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se no kuri za website ino ndamukanyo nayo inkundamukanyo akantu kadasanzwe katangaje abantu batandukanye hanyuma umugeni rero yatangaje abantu umugeni yatunguye umugabo we n'abitabiriye ubukwe ubwo yabuzagamo yambaye nk'igipupe ugitekereza nk'igihe umugeni wawe utegereje ko umugeni wawe aza mwajya kubona mukabona yaje yambaye nk'igipupe umugeni rero utavuzwe amazina yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga ubwo yangaga kwitabira ubukwe bwe yambaye ikanzu y'umweru kuko nk'uko bisanzwe ku bandi ahubwo agahitamo kwiyambarira imyenda nk'iya maskoti izwi nka dinosaur costume benshi rero ntibari bazi ko uyu ari we mugeni bari bategereje gusa batumwe no kubona afashe indabo z'ubukwe maze bagwa mu kantu amafoto menshi yakwirakwije ku mbuga ku rubuga rwa Reddit yagaragaje uyu mugeni yatewe umugongo n'umugabo we nyuma yo kumutenguha akaza atambaye imyenda y'ubukwe imenyerewe uyu mugabo akibona umugore we mu maso yatunguwe cyane ndetse ntiyishimira kubona uyu wari ugiye kumubera umugore yica umuco bene ako kageni umuvandimwe w'uyu mugeni wakwirakwije amafoto yagize ati mushiki wanjye yakoze ibidasanzwe ku munsi w'ubukwe bwe muri iyi weekend abantu benshi bababajwe n'imyitwarire y'umugeni ndetse baramunenze karahava aho bavuze ko ubukwe atari imikino ibi rero biratuganisha ku yindi nkuru nayo ivugwa mu gihugu cya Lesotho aho umusore yarahiye kutazigera akunda n'umunsi n'umwe ndetse akavuga yuko atazigera n'umunsi n'umwe yongera gushaka umugore nyuma yaho ageze ku kiliziya agategereza umugeni akamubura yarategereje rero ndetse abantu baricara bategereza ko umugeni azasesekara barategereza barabura telefoni ayikuraho ibintu byose birabura nuko amasaha atangiye kuba makuru afata agahunda aragenda yisubirira mu rugo maze bakora ubukwe bw'igitangaza arangije afata icyemezo afata n'ijambo aho ngaho aho bari bateraniye aravuga ati mfashe icyemezo cyo kwirongoranira cyangwa se cyo guhita nirongorera inzoga kuri ubu ngubu mbaye umukunzi wa Kamanyinya ubu mukunzi wanjye nari ntegereje ko tuzabana akaramata ndamubuze kubera ubu ngubu ngiye guhita matana na Manyinya ibintu byatangaje abantu benshi cyane rero ubwo bari bari muri ubwo bukwe hanyuma baza kumenya ko umugeni yaje kwishakira yije kwibonera undi musore birumvikana rero ngo yari afite undi musore bakundanaga ufite n'amafaranga menshi cyane biza kurangira afashe icyemezo cyo kuvuga ati reka no gukora ikosa ryo gushyingiranwa n'uriya musore zishyingiranwe n'uyu nguyu ufite amafaranga ndetse ibintu yavuze ko ariko bitazashira aho ngaho agomba no kumujyana mu nkiko kubera yuko yamutesheje igihe ndetse akaba yaramukojeje isoni mu bantu ngiye nguko rero hanyuma nagira ngo rero mbahe indirimbo ya kabiri indirimbo ya gatatu iri mu muzingo w'umunsi akaba ari indirimbo mukunda cyane indirimbo nziza cyane nk'uko nababwiye uyu